Amayada murimo satani. Muhungu, baca bamwa busara urundo bakimagere ahangaha muba murumbeye kugaki. Baza kurombera ahangaha nyine tuje gusura. Ntabwo uko nawe waba waje kose nyine nawe uje kurumba natwe se ntabyo tubitware gake ntabwo naje kurumba Ciyana ndo kwisura umuvandimwe. This man. Ahangaha niho hari kose ujye kumusura nanjye. Uzabaze iyo mvuye mu rugo nanariye n'ikimenene ikintu cyose wazana hano ngo nta kintu wamagoze kureba gutya ngo. Amayada murimo satani. Agatanga iyi ntabwo ari inda, iyi ni indogano. Uba uri muzima ushobora gukora kwirukanka nangwa Ngiye kureba kiriya sayo nagira ko nta bintu birenze nari ngiye gukora bigeze bakubwira ngo niyoge ahubwo hano hantu bajyana isi bari. Niba ngeze bose kwiga ko iba yakoze. Egera abategera ndikubera. Ubuse nk'ubu bameye ku bintu nyine suppose bagize wenda nko usanga bamere ku bintu kandi bavuze ko iyo waje rwose iyo ujya ahantu bakaguha ibintu bigomba ngo basubize mu gutora ibi wagira ngo ahantu iwanyu bakubwira ati umunsi ubaga agenda umunsi naje iwanyu uyu nguyu yabaye nk'umuvandimwe ko dusura buri munsi dusura buri munsi nanagoye buri munsi uza kumuvumba nyine kuvuga ngo iyo yarwaye ni Mwavanye amatiku aho ngaho mwaje. Ariko ni bande bafite amatiku ko Numva muri mwese mwaje. Ngo twese turi bamwe yo kubyemera ariko bagiye urasanga nabo abahungu bano baje kuba ngo barumva bano ngo baje kunyura. Baje kwisura munezero w'iwabo. Kugira dutarakura bavuze ko tudasa tugakuramo n'igitabaza rwanda dukure umuvandimwe dusa umuvandimwe dusa rero. Hanyuma se wabwo urabona Hariya usa nawe wese. Ibyo ngibyo byo ntabwo tubyumva ntabwo bishinzwe wowe vuga icyakuzanye. Ariko uko abantu ari bamwe nimba mwaje gusura umuntu mutangiye no gushwanira aho mwagiye gusura umuntu. Oya nabi tunoze gushwana. Aho mwaje Njyewe. muganiriza nyine. Niba bite kuri guca. Amayada murimo satani turashize none iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu Amayada murimo satani. Kuma nta kibazo gutetse kuri twe bireze wari wabitwaye izi zigura icyabiri bro none urifata ukambara ibintu by'icyabiri nyine. Wese ko nta bintu ufite nta n'ikigura by'igihugu. Nose twisebye tugiye kwambara ibintu biciriritse man asundi bro bano bantu ubundi babukuye man baje gusura man. Koze aba batipe. Aho mudasanzwe muzana ibintu by'intonganya. Bose mbaruba baza ko uwabizanye ni uyu nguyu, azanye ibiki ziba nawe. Ubundi ko cyaje kirukanka kiza kitura mu bintu. Ahubwo mukanyura. Nta n'izina ryawe wavuze. Mukanyura zihinduka. Mwese mwivuzera. Se murivuga, aha ni mu rukiko. Nitwa Matiyasi. Yasi. Ikintu cy'ikigabo kitahoragaho kubyara Cyangwa uwo ni se. No kubyara se ntabwo yari umugabo. Cyangwa uwo ni Ya. usigaye ugenda urisha izina ryawe. Ariko Ibintu by'abatuye bano bahungu bagenzi bawe baje gusura babwira amatiku. Yewe, mureke mbabwire. Wowe ntabwo waje gusura. Ibintu by'amatiku mureke tubireke, ahubwo muri gatanu. What type of plane is this? This is plane. Baza itegerezo kimeze gute rero? Ubona mu rwego tuba twicaye hano. Nyine n'utwo tuntu twadukoraga kera. Wenda babyitaga gutega. Tugatega, hanyuma iki nyine ikintu bakagitungura bakakinyarira. Nyine ubwo ni akanyarirano. Babyita kujya akanyarirano. Muri tayari mwese muri? Ewe. Eh, Umuntu nkawe n'ubundi nta kintu yatekereza uretse akanyarirana. Ese bivuze ngo umukino wanjye urawanze nyine? Ese nkawe. Sawa, niba utanga igitekerezo cyawe sa. Abandi bagenzi banyu baba babyemewe, urinde kubyanga. Mumbwire umuvugiti unkuriye n'ingofero. Bagenzi banyu baba babyanze, urinde kubyanga. Ureke. Sitasiyo we. Umuntu ukanamukora. Njyewe niba ndayiteye igitekerezo cy'agakino kanjye mwamwe. Azanye amagara. You think say they white? Wowe urazana, ahubwo wazanye umwaka. Yego, wazanye umwaka. Wowe uraza abantu bimereye neza. Njyewe ninjye nakuzanye. Ako kantu ni inyamibwa, bro. Kuba witonde, njyewe ninjye namuzanye. Kuko numva bavuga ukazana umwaka. Ubu kandi nkambona ari we mwaka. Agiye kwicara hariya. Ubundi waba wambara ingofero ubundi abantu basa nawe basumba. Nditeramo igihe murambika mu muhanda w'urukwavu. Abantu bose. Oya, mwe muretse. Ahubwo mwese igitekerezo cyanjye mwagifashe gute? Agatekerezo. Ariko Ahubwo uyu mujama. Abaye tayari mugashyireho. Kavindimwe. Kumva kavindimwe. Nawe urimo nyarira. Kavinyarirana. Eh. Kavindimwe, kavindimwe, Iwacu bro. nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu Eh, bariyahuye. kavindimwe, reka narabutse ndaje man mbanze niko nikone. Ndaza kunyarira uwo. Yewe, gahunda nari mfite dore ni iyi. Aje kutunyarira. Bite tumupira ball. Tube nk'abayikata nyine. Kuyikata ubwo ngubwo bose. Mwese igitekerezo cyo kunyarirana twayigenda tukajya duhomaho amase, duhomaho amase mwana. Nanone ahubwo wamwishyura. Wamwishyura. Izi neti zaramenze none cyabiri cyanjye. Icyo wamenaguye. Cyabiri cyanjye. Icyo wamenaguye. Uriya mutipe turamunyarira. No guhura iza. Iki kabindimwe, bro, kabindimwe. Mbega abahungu! Mbega abahungu, ntabwo zikariseriye mwa cyengeye kwivira ndeba iki kabindimwe, bro, kanyarumuriro. Ukivugwe. Umunyariye. Nawe uragihamya. Kanyarira, bro, kandi kabindimwe, bro, ubwo ni mwebwe. Muri mwebwe. Njyewe ahubwo tukaba. Ni mwe bro. Nta n'umunsi urashira ngo tukave. Tukave nyine. Amahamwe munyarire we. Amaherezo nawe ari gukora. Umva. Yengeye kwiviramo Ndashaka kuvamo. atari sawa. Tukwaje gusura. Aba ari wadutama. Nta kantu waturusha amana. Wa muhungu we ko musanze shahu nabimaze. Mana, imyembe ireze bro. Imyembe ireze. Imyembe Iri hafi no ireze. gushya. Iri hafi no Genda gushya. kwa raye ku giti. Utuzana akembe mana. Niyo buri muntu wamuha. Hari yari yasigaye mu giti. Nyaruka nyaruka ma tuzana imyembe twirire. Mabure tutagurira. Nanjye tutagusura umuvandimwe mana. Mugire ma. Noneho njye Nawe rero byige. Ari bayeze. Nimushake mureke tubashe kurinda. Ni uko muzi ahubwo mukanza gutongana. Njye nari nabibonye byose byategurana cya gihungu. Muri cyumweru ndanza hano. Cya gihuru cyo cyatuba, ariko ni nabyo byiza, ariko cyo cyo ntabwo kirebe kuri ino myenda. Nzagikura mu shumi zanjye. Nibyo. Kigomba kuvamo. Nzabikora kugeza kamera. Nawe cyagiye kirakaye. Maze- Utuntu nagikozeho imyembe sha, imyembe iriya, imyembe uyongera n'akanyabugabo. Uzi ugiye ngo Imyembe ifite vitamini C. ntimukabone tubaba. Niyo mpamvu. Nawe nabi. This man! Zapfura imbwa agatsindwa.